ufite ubukwe cyangwa ibindi birori muri rusange wihangayika no kuburaho ucumbika ntucikwe n'aya mahirwe tugufitiye inzu nziza y'ibyumba bitatu byo kuryamamo ndetse n'ibyumba bitatu byagenewe amasuku iyi nzu kuyikodesha ni nk'ubuntu kuko ibiciro byayo bishimishije mwadusanga I Kanombe ku 15 ku muhanda wa keke 78 hafi y'ishuri rya King David Academy waduhamagara kuri nimero zikurikira guteranya 2 5 0 7 8 1 0 0 cyangwa se waduhamagara guteranya 1 5 0 5 4 5 2 diaspora imizi umaze muhendwa irahagije nimutugane mubashe kubona ibyishimo murara mu nzu igezweho ndetse icanga ibyishimo radio umurage murakoze zero humuriza kuri radio umurage amazina yanje nitwa Joseph ndiringe bagaza nkaba ntuye ahitwa Canada mu mujyi wa Winnipeg so ariyo province ya Manitoba kora n'umurimo w'Imana hano muri Canada Pastor muri Winnipeg n'umujyi maze tumaze gukorana cyane umaze kumvikana mu karere k'imisozi miremire hariho abantu bagenda bafasha abaturage turabashimiye cyane kandi uzona batubwire yuko bari gukora igikorwa aciza hanyuma pasa twakiriye inkunga yanyu ubwo mwatabaye mu buryo bwo kugaburira abaturage muri komine ya Minembwe aba ni bande bakoze kino gikorwa pasta murakoze cyane ruhumuriza ya nibyo rwose kuko abantu twese tubizi iwacu habaye ibibazo kuva imyaka ingahe ishize biba ngombwa nyine kuko abantu hano muri Winnipeg rwose ni abantu bagerageza gukora turakora uko tubishoboye kubera izo mpamvu abantu bakomeza no gushakisha ubufasha uburyo bushoboka bwose kugira ngo tubashe gufasha abantu bacu baguye hari ni muri ubwo buryo biciye muri ministry tuyobora yitwa The World for Jesus Mission Ministry so twabashije kugeza nyine ikibazo kirimo kibera hariya iwacu ku shuti abavandimwe so babasha kutanga iyo nkunga na babyeyi kandi banje hano b'abazungu b'abanyakanada so nibo bahisemo gutanga amafaranga ya amadolari 600 hano y'amanyakanada noneho nanje nabisesa twongeraho ayandi madolari 300 aba 900 kugira ngo tubashe kugira kuko hari ico zaba nk'ibifasha abantu bagoye hari yani muri ubwo buryo y'amafaranga Pastor Bagaza reka tugushimire cyane kuri ico gikorwa mwakoze ayo madolari mwatanze yakoze umurimo ukomeye cyane dore yuko wa ayo madolari yahembuye abaturage bakuwe mu byabo bazira uko basa reka rero tugushimire hanyuma turangiza hari abandi uyu munsi mwabagaburiye ariko kandi ibyo mwabahaye twavuga ngo babirya rimwe bigashira kubera ubwinshi bwabo pasa niki wabwira abandi bari hirya no hino mu kugira ngo abantu bakomeze kunganirana kugaburiya bara baturage bari hirya no hino ya murakoze cyane kuri ico kibazo rwose n'ukuri ibibera hari iwacu biratubabaje kandi n'umubabaro mwinshi turabisengera ariko kandi kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo kwizera kudafite ibikorwa kuba gupfuye so nibyo anti twakomeza kuma kurebera nibyo turifuza kuko abantu bose aho bari abantu bacu hirya no hino twagerageza gukora uko dushowe twese cyangwa nyine twifashishana tugakora tukifashisha n'abagira neza kugira ngo tutabare abantu hariya iwacu kuko ni twebwe ni iwacu kandi twarebera ababyeyi abamama bacu bose n'abantu bashiki bacu n'abana batawe bahabishwa n'inzara ubwo rero nasaba buri muntu wese aho ari yakomeza akora uko ashoboye kandi rwose turifuza no gukomeza dukora anti tudahagarikiye aho niyo turi mu bihe bikomeye rwose twateganyaga tuba twaragize n'icyo dukora nyine kubera mbese ibi bibazo bihari rimwe bituma nyine abantu hari nk'amafundraising
abakenewe gukora ariko kubera events z'abantu benshi bigatuma byitonda ariko n'ukuri turatekereza kandi dukomeje gushaka uko twakora kugira ngo tukomeze tubona ishakisha inkunga kugira ngo ibashe gufasha abantu bari hariya so bwa abantu bose aho bari rwose reka dufashe iwacu kandi kuko nitwebwe n'abantu bacu nitwetwe so tudakoze ninde wakora ico ni kibazo umuntu wese yakwibaza aho ari hose ariko birakenewe kandi barakeneye inkunga yacu turagushimiye rero Pastor Joseph Bagaza Imana ikomeze kubarinda kandi mukomeze mukora ubuvugizi kuri bari abaturage turagushimiye cyane namwe turabashimiye rwose uzeruhumuriza Imana iguhe umugisha kandi na radio Murage Imana ikomeze kubateza imbere kandi kubafasha muri byose akazi kanyu mukora ka buri munsi iyi ni televiziyo Umurage kuko bisanzwe hano mu karere k'imisozi miremire y'Umurenge twabaye muri commune ya Minembwe ari gutangwa imfashanyo uyu munsi hano ku Kiziba kuri Transafrica amaze dushaka kumenya abatanze iyi mfashanyo twegera umwe muri komite ngo abashe kudusobanurira abatanze inkunga murakoze cyane je nitwa Mugaza Theodore ndumwe mubagize iyi komite uyu munsi twaje gutanga imfashanyo umuryango bita ngo The World for Jesus Mission Ministry iyobowe na Pastor Joseph Bagaza n'uwitwa Bisetsa abo nabo baduhaye inkunga y'amadolari 631 arizo zaguzwe mu byo kurya duhaye ingo 60 rero tukaba tuboneyeho umwanya wo kubashimira mwamfuramwe kuri iyi mirimo y'indashikirwa mukoze muri aka karere ndetse munagize n'iminsi muri ko mukora tubabwira ngo urugenzi rwacari rurerure mwenyine mwarabyiyumviye ejo bundi muri iringa rishize umunsi wa kabiri n'umunsi wa gatatu inzu zaratwiswe ibyari birimo byose byarahiye abantu barapfuye ukumva ko rero mugifite urugamba runini dufatikanije twese tugumize duhunge tugumize dupfe namwe mugumize mukore mu mifuko yanyu mwinyaga ibyo mufite kugira ngo mudufashe umwanzi azareke kutwishima hejuru message tubaheza si yindi niyo gutabara urugamba nkuko tuvuye kubivuga ni rurerure abatwumva bose utaragira icakora n'uwakoze ugifite ubushobozi n'umutima mwiza nibagumize badutera inkunga aho bari hose mwisi yose kuko turi mu bihe bitugoye ibihe bitunaniye ibihe bituvunye tutakwishoborera turi twenyine ariko hamwe namwe n'Imana ikidufiteho umugambi byose bizakora Jeanette Frederic asinyakiraye kaba nari ntuye ahantu kugihanama ariko kuri none turahantu ku runundu bigoye ariko turashima ku nkunga cyane cyane yabadutekereje abaza batwifuriza neza Imana ibaho umugisha twabonye inkunga yanyu byaradukundishije cyane kandi twarishimye cyane kubona abana bacu batuye muri Canada batekereza iwabo bagakenera kuduhembura batwohereje amafaranga 631 twarishimye cyane byaguze amabumba 200 Imana ibaheze umugisha ubundi turabashimiye cyane ntabwo tuzopfira gushira uko kwizera mukugire kandi cyatumye muje iyo byari mu mugambi Imana ibagirire neza ubundi tubasabye gukomeza kutuzirikana no kudutekereza kubera kuko muza mutuzirikana natwe turabatekereza cyane uko twibibutse nuko dusenze kandi tukabasengera kandi ntabwo tuzopfira gushira ahubwo Imana idufite mu mugambi niyo mpamvu mutokika intege kuko natwe tutoza icika ubuzima mufite aho mwahunge bumeze ubuzima dufite ni ubuzima nyine bugoye cyane namwe murabibona hari byinshi biba bikenewe umuntu ari mu nzu mbese nk'amata y'abana n'ibintu by'intungamubiri urabona biragoye naho tuba turi biba byahindutse ni ukuri mbese turababwiye ngo mukwiriye gutekereza nyine mukagoma mukazirikana ababyeyi banyu n'abarumuna banyu n'abasaza banyu bagisigaye ntibakagire umunsi rizorenga mudakomeje gutekereza iwanyu Imana ibagirire neza uretse inkunga y'Abanyakanada hari izindi wo baragize ukazifata hano kiziba yego bakomeje nyine kutugirira neza bakomeje kuduhemburira abana twarabibonye n'ukuri
hari byinshi nyine byari bigoye bitaha bigenda ariko barabigendesheje n'uyu munsi dufite icyizere kuko ntabwo tuzokikirirwa tugihaye twumva ko muriho murakoze njewe nitwa nkinze ngabo nyundo tuye ku runundu kugihanama ariko rero ndi umutware waho hantu nkabanserukiye aba bantu bose baje gufata ibyo kurya hano kandi uhereye ku kabingo kibundi gisoke ariyo nyawarimba abo bantu nibo baje gufata ibi byo kurya byavuye ahantu hose haduteye inkunga kuri uno munsi wa none nkabanshima Imana mbashimira Imana yabajyanye ubundi kandi mbashimira ku nzira mwaciye aba bantu mwacishijemo bakaba baduhereza iyi nkunga kandi bakayiduhereza neza nibo bantu ba mbere mbanje gushima Imana Imana ishimwe icyongeyeho dushimiye biriya bihugu byadutekereje kudufasha biriya bihugu byadutekereje kudufasha bikaduhereza ari amafaranga angana kuriya ibihumbi by'amafaranga ndashobora kubara ngo mbimenye uko bingana kose ni byaje guhembura impfubyi n'abafakazi abantu bakuwe mu byabo abantu bari ku misozi uhereye kuri njye uyuhaye uvuga kuri uno munsi sindi muwanje ndi impunzi ariko rero aba bantu uhereye mu gitondo kageza nimugoroba badutekereza Imana ibahereza umugisha kandi Imana ibongere ibindi muzokomeza mufasha nabandi Imana ibaho umugisha amen.